Abakunzi ba radiyo Ikamba ngiye kubasuhuza muri studio za radiyo Ikamba. Ni Flora Karenzi, ngize akanya ko kongera kugirana ikiganiro namwe kugira ngo mbagezeho amakuru tugenda tumenya, amakuru adashimishije, amakuru ababaje. Mu gihe twibuka nanone ko tutari twabona umwana wacu Bahati Innocent, umwana wacu umusizi w'umuhanga cyane, mwibonera kuri iyi foto. Bahati, Uwiteka azagire neza twongere kukubona, ntabwo twifuza kukubura. Umusore wahoraga yisekera igihe cyose, umusore wari ufite icyubahiro, yubaha abantu bakuru, wowe uzi kubana n'abana batoya. Nahoze kare ndeba kuri page ya Facebook ye, ni naho n'ubu ngubu ndi kuri iyi foto, aho bona ateruye abana bo mu muhanda. Hari inshuti ze, yabagize inshuti, abiyegereza, abereka urukundo. Yarazi kubana n'abantu bose, abakuru, abato. Sinshaka gukoresha ngo yari, ndashaka gukoresha azi. Nizera ko Uwiteka kimurinze, numva mbyizeye, nubwo ari mu maboko y'abicanyi batagira isoni, abicanyi badatinya kwica ibibondo, badatinya kwica urubyiruko, badatinya umuntu uwo ari we wese, badatinya umukambwe, badatinya umukecuru, badatinya umuntu wese uwo ari we wese, baramwica. Rero igihe kirageze ngo ibi bihagarare, igihe kirageze ngo ibi bihagarare, birangire, kandi birangire burundu. Muri kano kanya rero kuzirikana Bahati, twibaza ibyawe, twibaza amarengero yawe. Amakuru menshi agiye atugeraho ko wagambaniwe, kandi ugambanirwa n'abantu witaga inshuti, abantu wakekaga ko bakuri inyuma, abantu wakekaga ko ari abavandimwe, abantu wizeraga mukaganira, ndetse ukababwira ko ufite ibitekerezo byiza, ibitekerezo by'uko igihugu cyaba igihugu cy'abantu bose, ibitekerezo by'uko igihugu kitarangwa n'ubwicanyi, ko nta muntu n'umwe ugomba kwaka ubuzima bwe, ibitekerezo ko urubyiruko rwose rukwiriye kuba rumwe, rugatahiriza umugozi umwe, rugakundana, rugahuzwa, rugakunda cyane cyane kwegerana, ibibatanya ko ari bikeya kurenza ibibahuza. Iyo migambi yawe myiza wari ufitiye igihugu, yo kubanisha abanyarwanda, yo gukundanisha urubyiruko, iri mu byo wazize, bituma ugambanirwa. Rero banyarwanda, mujye mushishoza, mujye mwirinda. Abantu babegereye nibo babahemukira. Abantu muganira nabo hari igihe bagenda bakanahindura ibyo mwaganiriye, bakabyivugira uko bashaka, kugira ngo rimwe na rimwe bibonekeze, cyangwa izindi nyungu zabo politiki mwebwe mutazi. Bahati rero nawe, amakuru twagiye tumenya nuko yaragambaniwe, kandi n'abamugambaniye turabazi. Igihe nikigera bizamenyekana, kandi bazabiryozwa, bizajya ku mugaragaro byose. Rero niba mufite umutima utekereza uyu mwana, nimumureke yisangire abana, urubyiruko rugenzi rwe, yikomereze ubusizi bwe, yisangire abana bo mu muhanda yafashagamo inshuti ze. Yari yaragize inshuti, yisangira ababyeyi be, famiye ye iramukeneye, twese turamukeneye. Wenda mvuga akantu gatoya. Bahati namumenye by'umwihariko mu bihe bidasanzwe, bya bihe bya covid gitangira, abantu bari mu mazu bafungiranye. Wenda ntabwo njya cyane muri detail ngo mvuge uburyo twamenyanyemo, ariko twamenyanye muri ziriya circonstances zitari zoroshye. Nuko atangira no kujya anyita anti, yanyitaga anti, nanjye nkamwita umuhungu wanjye, ku buryo twaganiraga igihe cyose.
mutanzeho wenda nk'ubuhamya butoya, ntago bahatari umuntu ushobora kuvuga ngo kuko ngo ukurikiye iyi gahunda ngo ntabwo muri kumwe nubwo abatayemera. Njye hari igihe twigeze kugirana n'ibiganiro ambwira ko atemera ko ibyo mbamo rwose we nta nubwo yabyemeraga, ambwira ati guverinoma ikorera mu buhungiro ubona rwose atabifata ntago yabifatishaga, ariko nyine akabinyubahira ko njyewe mbirimo nanjye kandi nkamwubahira nubwo atemera ibyo ndimo nubwo atabikunze, ariko nanjye nkamwubahira ibitekerezo bye, nkamwubahira ubumuntu bwe. Rero Bahati ni umwana nakunze cyane, ni umwana twaganiriye, ni umwana nabonye afite uburere, afite umuco, afite icyerekezo cyiza, afite ubwenge. Njye inshuro nyinshi niyo twaganiraga namubazaga se Bahati ko ibitekerezo byawe byiza mba numva biruta imyaka ufite, tukaganira kenshi, ariko numva binejeje ko dufite urubyiruko rufite ubwenge rureba kure, rumeze nk'urwameze imvi, bashaje bakiri abana kubera ibibazo, ariko akunda u Rwanda, akunda amahoro rwose. Njye sinjya numva abantu bagira ibyabo gusa. Njyewe igihe gito naganiriye nawe, igihe namumenyeye nabonye ari umuhungu w'amahoro, namutangira ubuhamya, twaganiriye ibintu byubaka igihugu, ibintu byifuriza abantu, cyane cyane ko we yambwiraga ko ikintu kimubabaza, anambaza ati se politiki yanyu ni uruhe ruhare muha umuturage? Kambwira ati ubundi ikintu igihugu cyacu gikeneye ni uko umuturage yisanga, ni uko inyungu zose ziba zireba ku muturage, umuturage akaba ari urebwa cyane, iterambere ry'umuturage, ibintu byose bigahuriza ku muturage. Naho arambwira ati naho ubundi niba atari uko bimeze, ingoma uko zasimburana zose zizaza ari kimwe, zizaza zimeze kimwe, zikora kimwe, igihe inyungu ya mbere atari umuturage. Bahati Innocent umwana wacu, Uwiteka nagira neza twongera tukakubona, tuzashima. Kandi urugendo wari watangiye rwo gushaka kubanisha urubyiruko neza, nta mbunda ufite, nta masasu ufite, nta muntu ushaka kugirira nabi, nta muntu ushaka kwica, uretse urukundo rw'igihugu gusa, ntekereza ko ari byo urimo kuzira. Ni ukuri Bahati, Uwiteka azongera kutugarurire niba batarakwishe, nubwo amakuru y'incamugongo atugeraho atubwira ko bashaka kuba baramaze kwahindura ubuzima, kandi rero niba ari nabyo, ibyo waharaniye ntabwo bizazima, ibyo waharaniye tuzahora tubiteza imbere. Rero reka muri kano kanya mureke mfata akanya gatoya, turebe indirimbo imwe y'umuhanzi Masabo, agira icyo atubwira nawe, indirimbo nziza cyane. Abanyamadini bigisha Imana bakazishushanya mu magambo yabo, abanyamateka bigisha umuntu
yumvise mu rukundo ngo rumbere urumuri amateka y'isi ahora azunguruka ibicu birenga ijuru ry'impeshyi biba bishushanya inzozi z'isi yose yumvise mu rukundo ngo rumbere urumuri igihe cyose impeshyi izasimbura itumba igihe cyose izuba rizaba rikirasa ijoro rikamurikirwa n'inyenyeri jyewe nzagukunda ibihe bidashira. Murakoze cyane Masabo Nyangezi kubw'indirimbo nziza twigisha urukundo kandi itwereka ko nta kintu ibihe byose bihora bisimburana kandi umunyarwanda utumva iyi ndirimbo ngo ayisobanukirwe ntabwo nzi ukuntu yaba ameze. Mu Rwanda twabonye ukuntu ibihe bihora bisimburana, twabonye ubutegetsi ukuntu bwagiye busimburana, twabonye abakomeye ukuntu isegonda imwe bahinduka abasuzuguritse, twabonye ukuntu abantu bapfa ndetse bagapfa mu buryo bubabaje, mu buryo buteye ubwoba. Ni ukuri ntago umunyarwanda wabaye muri ruriya Rwanda, umunyarwanda ufite umutima ntago yakagombye kuba anezezwa n'ibi birimo kuba muri iyi minsi ya none, ntabwo yanezezwa n'uko abana badushizeho, ntago yanezezwa no kubona abantu bazira ubusa. Rero njyewe nk'umubyeyi ufite abana ndetse nkanjye wavukiye mu Rwanda, nabuze abo nakundaga, nabuze abantu benshi, wenda sinabisubiramo kuko hari mwese mwarababaye mu buryo butandukanye, ariko ntabwo nifuza ko ibi bintu byakomeza. Nifuza ko habaho ubumwe bw'abanyarwanda, abanyarwanda twese tugakundana, abanyarwanda twese tugatahiriza umugozi umwe, nk'uko Kizito Mihigo yemeye akabimenera amaraso, akavuga ati nubwo njyewe namena amaraso ariko u Rwanda rukazagira umunezero, mureke ni ukuri tumuhe icyo kintu kuko yakimeneye amaraso ye ntabe impfabusa. Ni ukuri abanyarwanda ntabwo ikibazo ari ubwoko habe na mba, ikibazo ntabwo ari ubwoko, twese turi abanyarwanda, twubahane buri wese yubaha undi, ahubwo ikibazo ni abakoresha ubwoko mu kuducamo ibice, ikibazo ni abakoresha ubwoko mu kuturyanisha, ikibazo ubu se nk'ubu mumbabarire mumbwire abantu bamaze gupfa kuri iyi ngoma ya RPF bangana iki? Ni ubuhe bwoko? Ubwoko bwose ko babwishe babumaze, mwavuga ko hari umuntu wo mu bwoko ubu n'ubu batarica? Ikibazo ntabwo ari ubwoko, ahubwo ikibazo ni ukuvumbura ikinyoma cyabo, ikinyoma kituryanisha, ikinyoma kidutandukanisha. Umuntu yabavumbura yavuga ati ibyo murimo, bati wowe bakurikije wenda repase ye ibyo yabayemo, bati wowe uri interahamwe, kandi nta muntu yishe, nta n'umuntu yagiriye nabi. Warangiza bati wowe ceceka aho ngaho urapfobya jenoside, kandi we iyo jenoside waranayikorewe. Wakongera bati ceceka aho ngaho wowe uri umujura, wowe uri ibintu byose bibaho.
ntacyo batakoresheje ariko birarambiranye igihe kirageze ngo twigobotore ibi bintu nitutabikora abana bacu badushizeho barakomeza babice ntabwo tuzi aho niyo mugabo ari ntabwo tuzi uburyo bamwishe ntituzabona wenda n'umurambo we ngo anashyingurwe nabe ntabwo tuzi ahantu bahatari niba baranamwishe nawe bishobora nabyo kuba tutanabona n'umurambo we ngo unashyingurwe mu cyubahiro ba Boniface bose bagiye tureba ngo baratorotse ariko ntabwo twigeze tumenya irengero ryabo abanyarwandakazi mureke twese dushyire hamwe dukundane dushake ibyo Masaba tubwira ni ukuri tugire urukundo dutahirize umugozi umwe dutabara igihugu cyacu ndabinginze igihe ni iki ngiki Uwiteka arashaka kudutabara ariko natwe nitubigiremo uruhare nitugire uruhare mu gutabarwa kwacu hirya no hino haravugwa intambara inzara n'indwara izize ibyorezo ivanguramoko no kutoroherana no mu bidukikije ibibazo ni byinshi ibinyoma urugomo ubugoma amashyari irari ry'iby'isi gatebe gatoke usinze ubusazi ubwibone n'ubuhemu byose ndabyumva ni wowe ndeba ubwibone ubuhemu ubugambanyi banyarwanda ubu uyu mwana Bahati yagombye kuba yibereye mu muryango we yisekera mwese nakomeje kubereka Bahati ukuntu ari umuntu ukunda kwisekera ari umuntu wifitiye umutima mwiza ari umuntu wifitiye urukundo rw'abanyarwanda uyu mwana bamuvukije ejo heza yari yifitiye imigambi myiza yari afite kubera iki ubugambanyi kubera iki ibintu bidafite n'ikintu biza kandi rero abanyarwanda batabona ko ugira nabi ukabisanga imbere wagira neza ukabisanga imbere niba uzajya mubona umuntu rwose imbere ye agiye rwose abana be bakabaho neza bakanezerwa bakagira gute akenshi ni uko ababyeyi baba barabibye imbuto abana bakazabisarura ariko rero nimubona amahano nayo kenshi hari igihe tuba twaragizemo uruhare tureke kugambana nababwiye ngo birazwi wagambaniye Bahati abantu benshi bamaze kumenya ariko hari n'igihe bizajya ku mugaragaro kandi nanone babwira kugambana nta kibazo mushatse mwajya mubireka kuko buriya RPF kwikora ntago mubizi baragushuka ukagambana wamara kugambana kuko muba mugiranye igihango ubuzibanga ryabo uwamugambaniye nawe ubu bamufite hafi kuko bazi ko mufitanye ibanga iryo banga rero ntabwo bazemera ko urisohora ahubwo nawe bazakurangiriza ariya nta muntu wibwiye ibanga ni RPF uzabava mu nzara rero mukomere ushatse mwareka guhemuka izo ndonke mureke kuruhira akamanyu ku mutima murakoze cyane gukurikirana ikiganiro ni akanya mba mfashe kugira ngo nibuke Bahati kugira ngo nongere kumutekereza no kumuzirikana Uwiteka nagira neza kugira ngo tubone kandi Uwiteka niwe yarashatse ko wiyongera mu bitambo by'u Rwanda
aragukunda kurusha uko twese tugukunda. Ni ukuri Uwiteka afite impamvu atunyuza muri ibi, mu by'agahinda, mu by'amaganya. Hari icyo atwigisha, wenda ahari aho ngaho tuzasobanukirwa. Murakoze. Reka ndangize iki kiganiro dusoreza nanone. ibiyobyabwenge ingeso z'ubwomanzi uburyarya bwinshi mu mibanire ubugome kamere ikamere muntu njye ni wowe ndeba njye nahisemo ibibazo ni byinshi amarira ni menshi njye mpisemo urukundo ngo rumbere urumuri mpisemo urukundo ngo rumbere urumuri isaho urukundo rurashoboka Masabo Nyangezi ati mbese aho urukundo rurashoboka, mbese aho urukundo ruracyabaho. Njyewe mpisemo urukundo, namwe ndabasaba muhitemo urukundo. Ndabakunda cyane, njyewe mwese ndabubaha. Umunyarwanda aho ava akagera ndamukunda, ndamwubaha. Rero mureke dusabe Uwiteka atugirire neza, adutabare, adukize Rusuferi, ubundi igihugu yongere aze akiyobore. Murakoze cyane, ibihe byiza.